Person rusibange Joseph uhagaze hejuru ya division yacu ya Northern Division, yemwe abakuru n'abatware n'abakuru, umutware Steven, abasaza namwe mwese ba security team, muriho neza cyane. Ndashima cyane kuri uyu munsi. Njye ntabwo nari nzi ngo twicara kugeza aya masaha, sinababesha. Databuja. Nari nzi ngo namara ndakika nk'10 hano kagiye, ariko ibyo nasanze hano nasanze ari ibindi nta nari nzi ngo mbanya. Nageze hari imbere ibyo gushaka ngeze master, ngeze hariya ngende gushaka master. Nagiye kubona mbona iminitiri ngo waraje ngo tujye kwicara hirya, ngiye ngo tujye kwicara hehe ntabwo sitting room. Usanga hano nsanga Ndaje ko ntabizi. Abantu bafite umushyitsi sinakerekeye, ariko ndabashima cyane ugarukiro iyo basanze bose bateraniye hamwe nabo bumva bishimye. Ntabwo twakwicara tukamara ngaho umwanya munini, reka amasaha agiye. Nenda kubashima ndafite ubugarukiro. Chairman wa Kibanza umwanya wa Henry na Jarobe, ndakubabwira impamvu ituma mbakunda. Komando. Niba mu family yawe nabaye Ukuri kw'Imana. Nabayemo cyane, narabaye nyina, twarasomanye, nasomanye nabo. Sekuru ari kutwigisha arase, yamwigisha arase mu primary. Yenda umwana mutoya icyo gihe, data yigisha mugabo yari umushemisha mu kanisa. Bageze aho nari ndi mu P1 kuba nagiye seme Ndi kugenda. Kubera yari church schools mu Buganza, bansimbutsa P2 banshyira mu P3. Utabishoboye. None nsangayo sekuru wabo bamita Muzehiranga. Umusaza. Nicaranaga ngenda kubabwira amabanga, nicaranaga na bariya bagira wabo, twicarana ku ntebe turakundana, barankunda, twe turi abana batoya cyane na n'ubu turi hamwe. Mbese umugisha nawe ukundana nabo, ntabizi ibyo bintu bizabaho, sinababwira abana bicara bizigira abana kuko ndabazi bose. Ngenda kubabwira yuko ikintu cy'urukundo kintu gikomeye cyane. Ntabwo ndakuja mu bya politiki, nta nubwo nabikundaga, ariko abantu kwicara ngo bisindika ukumva ugatangira gutigisa umutwe ngo ndakora iki. Igihe cyageze yabangiye gutoroka Kampala, yibera i Kampala yo kongera kumbona kugira ngo ngire amahoro. Imyaka 5 yose ari mu politics, nagize amahoro kuruta uko nari meze ni mu parliament. Nari ndazi impare zaragira zarahagarara, ko navuyemo ntangira kugira amahoro. Ndakukibabwira ko nari ndi free, ndi kumva nta muntu uri kunteganya, nta muntu uri kuza kubyukira mu rugo. Ariko igihe cyarageze abantu bava mu bintu, ko nda guhagarara ku ntuza, ko nzahagarara mu wa tutabwishe 16, abantu bagiye mu bikoresho bambamo bari amahoro. Ngeze icyo nakoze, baba bandi baraza baraza rero ndahuza na Emu. Abantu bavuga ngo ntawe ndi kuza, ntawe guhagama. Ngeze aho batangiye kuvuga ngo baranguze, uzi umujinya w'abantu, bampaye agasente, none ntari kuvuga.